itariki 23 Gashyantare 2020 Guverinoma y'u Rwanda nibwo igihe twari tumaze tugenda dushakisha ibisubizo byo kugira ngo twitegure icyazatuma turwanya icyo cyorezo mu gihe cyaba kitugezeho. Twagize ku itariki 23 z'ukwa kabiri dusanga ngo dushyiraho n'itsinda ryihariye rihuriweho na za minisiteri zitandukanye riyobowe na Minisiteri y'Ubuzima kugira ngo tugerageze kurwanya icyo cyorezo. Iryo tsinda rero ryari rikuriwe nanone n'urwego rw'ibiro bya Minisitiri w'Intebe iyo twita National Steering Committee, hanyuma hasi hakaba itsinda rikora umunsi kundi iyo twita Command Post rikurikirana iby'icyorezo nta nubwo ari umunsi kundi n'isegonda kurindi, riyobowe na Minisiteri y'Ubuzima ifatanyije n'izindi nzego, kuko nkuko mubizi icyorezo ni kigari cyane, ntabwo minisiteri imwe yakora ibyo dusabwa gukora kugira ngo tukirwanye. Ku itariki ya 11 rero z'ukwezi kwa gatatu nibwo iyo Command Post yagiyeho, Minisiteri y'Ubuzima ikakurikirana umunsi kundi muri operasiyo zayo, hanyuma n'inzego zose zikenewe kugira ngo zifashe ari gukurikirana abarwayi, ari gushakisha infrastructure, ari gushakisha aho ducumbikira abo dukeka ko barwaye, ndetse no kujyana abo twabonyeho uburwayi. Inzego zose zakomeje kugenda zibigiramo uruhare nka guverinoma kugira ngo turebe ko twagihashya, cyane cyane ko byasabaga umubare munini w'abantu mu kazi kanyuranye, harimo transport, harimo gucumbika, harimo gushakisha amazu yo gucumbikiramo abantu, harimo no kuvura noneho n'ibindi bijyanye nabyo. Urwego rwahawe ikenewe byose, ruhabwa aho gukorera, ruhabwa ibijyanye na logistics, cyane cyane ibyafashaga mu gukurikira abantu, ibyo twita contact tracing, kumenya ngira ngo murabizi ko iyo tubonye umuntu wanduye ko icyorezo kirandura cyane, dukurikirana contact abo bahuye nawe kugira ngo nabo bagerageze gukurikiranwa na Minisiteri y'Ubuzima. Ibiro bisaba logistique nyinshi cyane, isaba ko tubona abantu bo gukurikira, ni umuntu umwe yahuye n'abantu barenze 100, abantu bose tukagenda tubashakisha, kandi nabwo babonetse hashakishwa abo bahuye nabo kugira ngo turebe ko abahuye n'urwaye iki cyorezo bose dushoboye kubitaho nka guverinoma. Nkuko mubizi byaratangajwe umurwayi wa mbere wagaragaho na corona virus COVID-19 yabonetse ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatatu k'uyu mwaka. Yari umunyamahanga uba mu Rwanda wari umaze iminsi akora urugendo hanze y'igihugu. Ku itariki ya 14 kandi guverinoma yashyize ahagaragara ingamba zikurikira zo guhangana n'iki cyorezo. Izo zari ingamba zatangajwe abanyarwanda bose, ariko zari zigamije kugira ngo zifashe kudatuma iki cyorezo gikwirakwira ahantu hose no kubuza abo cyanduye kuba bakwanduza abandi bantu. Kuva ku itariki ya 15 ingamba zimwe zafashe, hemejwe ko kuva ku munsi ukurikiyeho insengero ziba zifunze kugira ngo dushobore gukurikirana iki cyorezo. Nkuko muzi kandi ku itariki ya 16 Werurwe ukwezi kwa gatatu twasabye ko amashuri ya leta n'ayigenga afungwa mu byiciro byose. Twasabye kandi ko abakozi bo mu nzego za leta n'iz'abikorera basabwe gukorera mu ngo aho bishoboka. Amahoro y'abantu menshi nk'imikino, ubukwe, icyo gihe twasabye ko bihagarara, guverinoma asabye ko bahagarara kugira ngo dushobore none kurwanya icyorezo. Hasabwe kandi ko umubare w'abitabira imihango yo gushyingura nawo waba muke kugira ngo mu byago byo gushyingura hatavukamo no kwandura icyorezo. Icyo gihe twemeza ko bitagomba kurenza abantu 30, kandi tunasaba abantu ko ingendo zitari ngombwa zigabanya, ndetse abanyarwanda bashishikarizwe kurushaho kugira umuco wo gukaraba intoki, kwisukura muri rusange, ndetse no kubahiriza intera hagati yabo. Ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatatu 2020 guverinoma yashyizeho gahunda twise guma mu rugo lockdown. Ibyo nabyo ntabwo byapfuye kuza gusa, byatewe naho twabonaga icyorezo cyari kigeze mu rwego rwo kwanga kugikwira gifata n'abantu benshi cyane. Duhitamo ko twafata igihe gito abanyarwanda bose bakaguma mu ngo zabo, igihe Minisiteri y'Ubuzima n'inzego bifatanya zari zirimo kugerageza kugira ngo zirebe ko twamenya aho abafashwe n'iki cyorezo baherereye kugira ngo bitabweho by'umwihariko. Ibikorwa byinshi birimo ingendo hagati mu mujyi wa Kigali n'intara, amasoko, amaduka, imipaka, amahoteli byose byarahagazwe icyo gihe.
mu gihe cyagombaga kumara ibyumweru bibiri. Icyo gihe cyagiye cyongerwa bitewe n'ibyabaga byagaragaje n'isesengura ry'ubuzima. Nk'uko mubizi, inzego z'ubuzima, Minisiteri y'Ubuzima n'inzego bakorana ntago bahagarika ibijyanye n'isesengura, ahubwo bikora umunsi ku wundi, ku buryo buri munsi batugaragariza uko icyorezo gihagaze kugira ngo tumenye ingamba zafatwa. Gahunda yo Guma mu Rugo bwari uburyo bwizewe kandi buzwi n'ahandi bwakozwe bugabanya ikwirakwira ry'icyorezo nka COVID-19. Guverinoma yashyizeho iyi gahunda kugira ngo irinde ikwirakwira mu baturage hose, tugira ngo tunere niba aho yari igeze twarashobora guturesinga tukatumenya abayanduye, hirindwa cyane cyane ibyo bita community transmission, aho tuvuga ko indwara yabakwiye mu baturage hose kandi izi gahunda zatanze umusaruro. Gahunda ya Guma mu Rugo n'ubu kandi ikomeje gushyirwa mu bikorwa aho bigaragara ko COVID yibasiye. Nk'uko mubizi, gahunda ya Guma mu Rugo yaje kugeraho bitewe n'imibare Minisiteri y'Ubuzima yatwerekaga irahagarikwa, kubera ko imibare yaragaragaje ko ibintu byabigiye bigenda bimera neza, ariko ntibibuza ko tugira ibyo twita localized lockdown, aho tuvuga ko iyo dusanze mu karere kamwe cyangwa se mu gace kamwe k'igihugu hari ubwandu bukabije bwibasiye abaturage, turabanza tukaba gahunda ya Guma mu Rugo, hanyuma inzego z'ubuzima zikabitaho, hanyuma byagabanyuka tukaba twakongera tugafungura. Ibyo murabizi ko byakozwe mu mujyi wa Kigali, mu bice bimwe mu mujyi wa Kigali mu minsi ishize, n'ubu kandi hari aho biri twari turokisi down uyu mugoroba washize. Murabizi ko byakozwe muri Rusizi, ariko Rusizi nyuma tuza gusanga ko izo ngamba zafashwe neza zubahirizwa n'abaturage barazubahiriza, hanyuma Minisiteri y'Ubuzima isanga ko icyorezo cyagabanyutse gato. Ariyo mpamvu mwumvishe ko mu nama ya guverinoma iheruka twemeje ko Rusizi lockdown ivaho, hagasigara gusa kuba ingendo zinjira muri sohoka tuba tuzitegereje gato kugira ngo tuba dukontrolinga icyorezo, ariko abaturage muri Rusizi bashobora kugenda. Nk'uko mubizi, ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa kane guverinoma yafashe icyemezo cyo koroshya nyine gahunda nk'uko nari bivuze ya Guma mu Rugo, hanyuma bituma guhera ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa gatanu ibikorwa bimwe na bimwe byari byarafungiwe byongera gusubukurwa. Ni nabwo hatangiye gupimwa abantu benshi no kwambara agapfukamunwa igihe cyose umuntu agiye ahura n'abandi. Ibyo byari bivuze ko nubwo Minisiteri y'Ubuzima yari imaze kubona ko hari ibintu bigenda bigana hatari habi cyane, ariko ingamba zamaze kuvuga ko umuntu ujya abandi bari yambara agapfukamunwa, kandi Minisiteri y'Ubuzima icyo gihe itangiza gahunda yo gupima abantu benshi kugira ngo dukomeze tumenye ko icyorezo kidakwiriye mu Banyarwanda bose. Kugeza rero ku itariki 20 z'ukwezi kwa karindwi uko turimo, abari bamaze gupimwa COVID-19 barenga 212. Muri abo abantu 1629 bamaze kwandura COVID-19 guhera ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatatu k'uyu mwaka, nk'uko nabivuze, igihe habonekaga umuntu wa mbere wari urwaye. Ahagana abangana na 746 no bakirwaye bakaba barimo kwitabwaho mu bigo bivurirwamo COVID-19 abayifite. Abantu 838 barakize basubira mu miryango yabo. Kugeza ubu abagera kuri 5 bamaze guhitanwa na COVID-19. Guverinoma irashimira by'umwihariko rero Abanyarwanda muri rusange uburyo bahiriza amabwiriza yo kurwanya COVID-19 ndetse n'ubufatanye batugaragariza umunsi ku wundi. Turashimira kandi ubufatanye bwagaragajwe mu gukora n'inzego za leta, by'umwihariko ubufatanye bwaragaragaye hagati y'inzego z'ubuzima, inzego z'ibanze, inzego z'umutekano, abaturage ku giti cyabo. Mu by'ukuri iyi gahunda yo kurwanya COVID buri Munyarwanda yigiziye, akaba ari niyo mpamvu twemeza ko nubwo COVID nyine itaturetse, ariko ingamba zo kuyihashya zatanze umusaruro. Nyakubahwa Perezida wa Sena, Nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, Banyakubahwa Basenateri, Banyakubahwa Abadepite, biragaragara ko iyi ndwara ishobora kuzatinda gushira mu gihugu ndetse no ku isi muri rusange. Bikaba bidusaba kumenyera kubana nayo ariko tuyirwanya. Ni muri urwo rwego rero inzego z'ubuzima n'izindi nzego zibishinzwe zirimo kunoza ingamba yo guhangana na COVID-19 kuva mu rwego rw'igihugu kugera ku mudugudu. Ubundi nk'uko mubizi
igisubizo cyagendaga gitangwa ku byo twabonaga byavaga kuri ku rwego rw'igihugu central level, ariko turavuga ko indwara iramutse itinze igihe kinini, Minisiteri y'Ubuzima yatangiye gutegura icyo nakwita nka protocol y'uburyo abantu mu nzego z'ibanze no ku mudugudu bazajya babyitwaramo, ndetse turaza no mu biganiro turaza no kubagaragariza uburyo buteganya ko hazaba ikintu kimeze nka decentralisation yo kwita ku buzima baba bafashwe n'iki cyorezo, dushyiraho aho gupimira hanze ya Kigali, nkuko mubizi bigitangira mbere twapimiraga gusa muri Kigali no hano, ariko twagize henshi ndetse naho bashobora kugerageza kuvurira abarwayi bibaye ngombwa. Mu rwego rwo kurushaho kurwanya iyi COVID-19, guverinoma yashyizeho ibigo byihariye bivura abayanduye, ibyo twita treatment centers. Bigitangira twabanje kugira imwe yarizwi cyane nka Kanyinya, abantu barayimenyereye, ariko nyuma uko yagiye yiyongera twagiye twongera n'izindi. Kugeza ubu dufite ibigo 17 bivura byita ku barwayi ba COVID, izo nyine treatment centers, bifite ubushobozi bwo kwakira abantu 1767. Tukagira n'ibigo 11 bicumbikira abakekwaho uburwayi, ibyo twita isolation centers. Nabyo bikaba bifite ubushobozi bwo kwakira abantu nibura 500. Hirya no hino ku mipaka hari ibigo bigera kuri 31 bicumbikira binjiye mu gihugu, ibyo twita quarantine sites. Ni ukuvuga ko iyo umuntu yinjiye mu Rwanda, ngira ngo twaremenyereye, tubanza mucumbikira iminsi 14 cyangwa rimwe na rimwe kaba yagabanyuka bitewe n'uko ibipimo byifashe, kugira ngo turebe niba adafite ikibazo cy'ubwandu, ariko aho tubacumbikira nk'uko mubizi tubitaho bagafatwa neza, bagacumbikirwa bakagaburirwa kugeza igihe ibipimo bibonekeye. Iyo bari rero bapimwa inshuro nyinshi, Minisiteri y'Ubuzima bapimwa inshuro nyinshi cyane, kugira ngo niba tubaretse ngo basubire muri community aho bavuye, tuba tuzi ko nta bwandu bafite ariko nabo ari bazima. Ibitaro byo mu Rwanda byaba ibya leta ndetse n'ibyo bikorera bimaze kugira ubushobozi bwo kwakira no kuvura abarwayi ba COVID-19 no kwita ku barwayi ba COVID-19 igihe byaba byiyambajwe. Byose hamwe bifite ubushobozi bwo kwakira abantu 280. Buri bitaro kandi byasabwe kugira ibyo twakwita isolation room igihe habonetse umurwayi urwaye COVID-19 ariko ataragerezwa muri treatment center, aho Minisiteri y'Ubuzima imwitaho ku buryo bwihariye. Icyo gihe buri bitaro wabonye agaragaza ibimenyetso bagira ahantu bamutandukanyiriza n'abandi kugira ngo yitabweho. Mu bice bitandukanye by'igihugu hashyizweho na laboratoire 7 zo gupima COVID-19. Nkuko nababwiye mbere, twe dufite laboratoire imwe yo ku rwego rw'igihugu, ariko ubu zakwirakwijwe hirya no hino. Muri zero nagira mbabwire ko laboratoire iri Rwamagana, hari iri Rusizi, hari iri Nyagatare, hari iri Rubavu, hari iri Kirehe, ndetse hakaba n'ibitaro bikuru bya Kaminuza y'u Rwanda biri Huye, n'ibitaro bya gisirikare i Kanombe. Ku byerekeye n'ubukungu muri rusange, nyuma y'izamuka ry'ubukungu ku gipimo cya 9.4% mu mwaka wa 2019, twe twagize murabyibuka iyo mibare tuyitangaza, ndetse na 7.2% mu myaka ya 2010 mu myaka 10 yawubanjirije. Biragaragara ko uyu mwaka natwe kimwe n'isi yose uwo muvuduko uzagabanuka bitewe n'ingaruka za COVID-19 ku isi, ndetse igihugu cyacu nyine ntabwo kizasigara ukwacyo, nacyo izi ngaruka zizatugeraho ku mibare bitugaragariza. Ikiza nuko imibare twereka ko umuvuduko utazaba uri munsi ya 0 nkuko tumaze kubibona muri projections n'ahandi ni projections zikorwa nkuko nabizo zishobora guhinduka, ariko twese twera ko mu Rwanda tutazajya munsi ya 0. Biradusaba rero gukora cyane inzego zose, public na private sector. Mu mwaka wa 2020 ubukungu buteganyijwe kuzamuka ku gipimo cya 2% mu Rwanda. Muri 2021 biteganyijwe ko ubukungu buzazamuka ku kigero cya 6.3% mbere yuko cyagera ku gipimo cy'8% muri 2022. Ariko nko navuze nanone ibingibi ni teganyamibare, projections zishobora guhinduka bitewe n'uko icyorezo kizaba cyitwaye mu gihugu no ku isi, kuko ibibera ahandi niyo tutaba dufite cases nyinshi, ariko ibibera ahandi bitugiraho ingaruka nkuko twese tubizi. Ubaze mu kwezi kwa mbere n'ukwezi kwa 2020 ubukerarugendo bwazamukaga ku kigero kimwe no mu mwaka wa 2019.
Ingaruka muri urwo rwego zatangiye kugaragara mu kwezi kwa gatatu 2020 ubwo ubukerarugendo bwagabanutse ku kigero cya 54%. Mu kwezi kwa kane n'ukwezi kwa gatanu ndetse n'ukwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka umubare wa ba mukerarugendo n'amafaranga yinjizwa mu bukerarugendo byagabanutse ku kigero cya 99%. Ni ukuvuga ko nta bukerarugendo bwabaye muri make kandi ku mpamvu twese tuzi. Kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka ubukerarugendo bwari bwamaze guhomba amafaranga angana na 58%. Kuva mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka kugeza uyu munsi turiho hamaze guhagarikwa cyangwa gusubikwa inama events zashobora kubera mu Rwanda 70 ukubera uko icyorezo cyakomeje kugenda kiyongera. Imaze gutera igihombo kigera kuri miliyoni 80 z'amadolari y'Amerika. Amashuri yo buriya twanditseho ko azafungura mu kwezi kwa 9 mu ntangiriro lockdown kuko twumvaga tuzakurikira uko turandiza uko bizaba bigenda bihagaze mu kurwanya icyorezo. Ariko nagira mvugira hano ko turavuga ngo amashuri arafunze kugera mu kwezi kwa 9. Ariko itariki yo gutangira ntabwo tuvuga ko twibaza ko bizategwa nuko tuzaduhagaze. Nubwo twavuze ngo lockdown muri Kigali ivuyeho, ariko mu gihe kwaciye ibyumweru nka bitatu tukagira imidugudu imwe twongera tukalockinga down, tukongera tukayishyira muri guma mu rugo kubera ko twanga ko abantu bamererwa nabi. N'amashuri rero nayo buriya twavuga ngo afunze kugera mu kwezi kwa 9 kugira ngo tugire ari umuntu ufite ishuri ryigenga agira icyo yamenya kwitegura, kuko mbere hari ikintu cyo kwibaza ngo turi mu kwezi kwa 4 amashuri azafungura mu kwa 5, ese azafungura mu kwa 6, ese nafata ideni, ese narireka. Ubwo ndavuga cyane cyane ko amashuri yigenga. Ariko twerekanaga ko mbere y'uko kwa 9 nta cyashobokaga dukurikije uko icyorezo cyari kimeze. Nibigera nyuma yo kwa 9 nibyo tuzarona uko kizaba gihagaze, ariko ntabwo tuzarindira ko kwa 9 kugera. Ndagira mbabwire ko bizajya kugera mu hagati mu kwezi kwa 8 dukurikije uko trend izameze tugatangaza none amashuri azakingura cyangwa niba atazakingura. So kuba tuvuga ngo amashuri arafunze kugera mu kwa 9 ntabwo bisobanuye ko azafungura mu kwa 9 ku itariki ya mbere, ahubwo bisobanuye ko mbere y'uko kwa 9 ho nta shuri izafungura. Nyuma yo kwa 9 ibizakorwa tuzabiganira mu hagati mu kwezi kwa 8 bitewe n'uko icyorezo kizaba kimeze. Aya mabwiriza mu by'ukuri ni amabwiriza agomba kubahirizwa kuko aha iyo uyarenzeho ntabwo ari wowe mu gihugu ushobora kuvuga ngo reka mbaye nk'urugero rumwe. Iyo umuntu mubwiye ngo wenda utwaye imodoka wihuta, umuntu wicaye imodoka wenyine akarenza speed limit akiruka, ashobora kuvuga ati ndiruka nkone ndapfa ngenyine, kandi nawe ntitumwemera ko apfa ko n'umunyarwanda tugikeneye. Ariko noneho kuri ibyo kwambara agapfukamunwa byo kubahiriza amabwirizaho ntabwo ari wowe wenyine, urareka kubahiriza uhanduze n'abandi bose. Niyo mpamvu nyine twese ubona tutwambaye. Nuko iyo mba ntakambaye nkaza nkanduza abantu 10, niba ngo icyo gihe si ngewe nanduje abaturage bose. Kuba rero hagiye bihano ni ukugira ngo abantu bagire iyo discipline yo kumva ko reba ubuzima bwawe ariko n'ubwa bagenzi bawe bandi b'abanyarwanda bose dukeneye kubaho, ari wowe dukeneye kubaho neza, ubaho kanaho neza n'abandi banyarwanda. Wenda icyo abantu baganira ni uburemere ubukana bw'icyo gihano, icyo cyo tugenda dukurikije aho ibintu byabereye na intention umuntu arafite mu kugikora, ariko kuba ibihano byabaho byo twumva ari bisanzwe. Iyo tugiye gufata ibyemezo by'amasaha, muzi ko mbere couvre-feu saa 2 turayimura tuyigira saa 3, n'igihe kizagera ibe saa 4 nibe na saa 5. Ariko iyo tugiye kubikora no guhuza ibintu byinshi nkuko nabivuze. Turavuga duti mu rwego rw'ubuzima batubwira uko siyansi y'ubuzima ibisobanuye ihagaze nuko icyorezo gihagaze. Tugasubira tukara mu myitwarire y'abanyarwanda, tugasubira tukara mu muco wacu. Nk'iki kintu cyo gufunga kugira ngo abantu bagere mu rugo saa 3 hari ikintu kigabanya. Icya mbere nuko nk'ubu murabizi hoteli zirafunguye, tuvuga ko restaurant zifunguye, ariko muri restaurant ntabwo tubwira ngo mutafata icyo kunywa. No kuvuga ngo umuntu ashobora kujya muri restaurant icyo tubarani ni amasaha uspendinga wagiye handi tukwemereye. Umuntu agiye muri restaurant ashobora kugenda avuga ko agiye gufungura ariko akanywayo amacupa 3 y'urwagwa cyangwa ya byeri cyangwa ya wine. Icyo gihe uko umwongerera igihe social distancing irarangira, nyine rasabana, icyari restaurant agenda ku busabane kugira ngo tugabanye izo dega. Niyo mpamvu isaha imwe tutayongeyeho.
najya mbabwiye ko debate no mu cyumweru cy'imbere ya cabinet twarayigize ko dusanga icyorezo uko gihagaze tutarayongera turatuyiretse, ariko ntabwo saa tatu ari formule yindi, ni ya combination ya byana navuze. Ikindi nk'ubwo umuntu wagiye muri restaurant saa 12 kugira ngo mugeze saa 4 urimo kongera nyine amasaha social interaction, nicyo twagiye kugabanyaho, ariko babwira ko ibi nta yindi formula ihari, no kugira turi uko bitera byevoliwa uko bigenda bitera imbere. Muzajya kumva mvenda mu bimwe bihari ikindi twongeye kongeraho, hashobora kongerwaho isaha imwe, hashobora kongerwaho amasaha 2 nkuko twanabigabanya tukabisubiza saa 2 z'ijoro bitewe n'uko icyorezo kiragihagaze. Rero ntabwo ari ikibazo cy'uko icyorezo cyandura nyuma ya saa 3. Mu by'ukuri muzikora umwanzuro twafashe covid igitangira, umuntu wese wazaga avuye aho avuye hose, hari kategori ebyiri, ibyo twita isolation centers, aho dushyira umuntu twasanze ari positive ariko atararwara kugira ngo tumukurikirane. Yarwara akajya muri treatment center, aho noneho mukurikirana nko kumuvura aho ngaho yatangiye kurwara. Bigitangira byombi byari ubusa, twavaga hanze cyangwa uvuye hose tugashyira muri isolation center tugukurikira kugira ngo tureke ko positive ugira n'ibimenyetso, leta ikishyura, ubwo bikaba ubuntu kuri uwo muntu kugeza igihe agiye no kwivuza muri treatment center. Nyuma ariko haciye ibyumweru bitari bike twemeje ko uwo muntu uvuye hanze we akajya muri ya isolation center igihe tukira ko ari muzima cyangwa arwaye, ubu bari yishyurira. Nizo mpungenge nagira ngo mumare, ubu bari yishyurira. Uraza ugahitamo, twabwira kategori ya hoteli zihari, ugahitamo iyo ugiyemo ukishyurira, hanyuma twasanga uri negative ugataha aho ugiye, waba positive no twashyira muri treatment center, no tukivurira abantu nk'icyorezo ku busa. Ariko izo ngamba no kuzana niba ibizakurikira byo bizaganirwa. Ku banyonzi uburyo bicara n'uburyo bari protected, murona hari igitambaro cyo mutwe umumotari yamba, umutwawe ku ipikipiki yambara, akambara agapfukamunwa, akarenzaho ya ngofero nayo ifite ikirahuri imbere. Twemeza ko kiriya kirahuri imbere kuri face y'umuntu kiba kiwe protection ya kabiri ikurikiye agapfukamunwa. Bivuze ngo n'uwaba yambaye agapfukamunwa nabi ariko na cya kirahuri gihari kirarinda kurusha umunyonzi, kuko kugeza uyu munsi n'abanyonzi twe tubategeka kwambara casque na helmet, naho tubibategeka. Icyo tubategeka nibyo tubwiranye Rwanda bose yaba agapfukamunwa. Ubwo rero murumva ko umuntu wo kuri moto ntabwo ari gusa kuba afite umuti wo gutera mu ntoki, umuti hand sanitizer, harimo no kuba wafite protection nyinshi. Yambaye casque ifite ikirahuri imbere cya kirahuri, harimo mask. Ibyo twemeza ko bimurinda kurusha umunyonzi we wahetse umuntu wenda yambaye hand sanitizer gusa ariko nta kindi kibarinze uretse mask. Twarize, reka mvuge ko twize muri iyi covid twigiyemo ibintu byinshi. Mu by'ukuri ntabwo nzi ko wenda mu myaka yavuba, ntabwo nzi niba ari igihe cyabaye cyuko turokinga down umujyi ngo tunasabwe guha ibiryo abo bantu, ibiribwa abantu babaye stack mu mazu yabo. So twakoze exercise igoye, abantu habe lockdown, abantu bagomba kwicwa n'inzara, bagomba kubona ibifungurwa. Niba bibona turashingira kuki n'umuryango w'abantu urimo abana bangahe, ariko rero n'umuryango kugira ngo dusaranganye nk'igihugu ntabwo turaho ibiryo umuntu usanzwe ufite umushahara utahagaze, cyangwa se n'undi uri muri koperative umunsi yamagaye mbaza musiki. Habayemo ikintu exercise actually ikomeye yagoranye n'iyo selection, kuvuga ngo ariko ko n'undi birwa dufite atari byo guha igihugu cyose umunsi umwe ngo birare birangiye, ko dukeneye kubisustaininga no gufasha abantu benshi. Duhere kuri bande twanagiye nubwo kugira ngo mbabwire ko uwo mwitozo twawigiyemo byinshi, twanagezaho duha abantu ibiribwa bakaza guteka mwibagiye factor ati mu byo ufite abana w'imyaka itari munsi itarenze 5 ntago umuha ifu y'akawunga imeze nk'iyo wundi muntu, kuko we wamwana imyaka 5 cyane n'utundi tuntu tw'ibiryo wenda byoroshye. Kujya kongera gusubiramo kareba uha makaroni, uha umuceri, wari kuterwa n'akawunga, umubyeyi wonse afite ibyahabwa. Mu by'ukuri twigiyemo byinshi, bwari ubwa mbere bibaye, nibaza ko nitwongera kubikora tuzimproving. No kubwira ababikora rero nabo, kubwira inzego zibanze ko uwo muntu murandika uyu mureke uyu bigenda uko, ufite abana b'imyaka 3 bigenda uko.
yari isomo rikomeye twize, ntabwo nzi amanota twakuye muri ubwo buryo gufasha abantu, ariko hari ibishoboka ko bitaragenze neza ko kubera ko bwari ubwa mbere iki gikorwa cyari gikozwe ku buryo bwihuse, kuko iyaba ari igikorwa gisaba kwitegura tukavuga ngo twitonde abantu biyandikishe turebe indangamuntu zabo dusubire kure aho batuye cross checking, ariko igihe twari kumara nk'ibyumweru 3 turi muri zo za analysis zituma abantu batarya nabwo tukaba tutafasha ubuzima bw'abantu. Byageze rero igihe tuvuga ngo ariko reka dukore criteri zihuse abantu bashobora kubona icyo kurya, ariko simpakana ko hatabamo n'abakozi individuals, abantu ku giti cyabo bashobora no kudakora neza umurongo uko watanzwe, ariko mbizeza ko ubutaha tuzakosoramo byinshi ko natwe twigiyemo byinshi. Hari igipimo dukurikirana buri munsi ku bijyanye no kwanduza hagati y'abantu iyi ndwara ya coronavirus. Ni indicateur twita reproductive rate cyangwa se ito ya reproduction ya virus buri munsi uko twasuzumye abantu nabo twabonye banduye, ubundi iri hagati ya 0 n'8. Twakunze kuba hagati ya 0 na 2, ntabwo twigeze turenga 2 nyuma y'uko icyorezo gitangiye. Hari ibihugu bimaze kugera kuri 2 n'igice 3, 4, ubu umuntu abisanga biri muri lockdown ahantu henshi. Bivuze yuko uyu munsi wa none dufite 1.1, mu cyumweru gishize twari dufite 0.9. Icyo bivuze nuko iyo indicateur yizamutse ibitwereka ko umuntu umwe ashobora kwanduza umuntu umwe cyangwa urenze umuntu umwe. Iyo tugeze kuri 2 ni ukuvuga ngo umuntu wese wanduye ashobora kwanduza abantu 2, ubwo nabo murumva uko banduza n'abandi ihinduka transmission iri exponentielle. Ni igipimo rero kidufasha mu gufata ibyemezo cyane cyane mu gukomora ibikorwa bimwe na bimwe biba byarahagaritswe. Ari nacyo gituma ibikorwa nka siporo ya natation, football ndetse na gym, cyane cyane gym ni imikino usanga abantu bafite ukuntu bakwegerana kandi bafite za transpiration cyangwa se amatembabuzi abavamo ashobora gutuma banduzanya kuko bashobora kubegeranye. Niyo bafata mesures zo kugira ngo birinde kwanduzanya, hari ibyago byinshi by'uko bashobora kwanduzanya kubera iyo context baba barimo yo kugira za transpiration, kwitsamura, gukorora, kugira ngo iyo abantu bari kwiruka mu bintu nk'ibyo ngibyo. Kugira ngo umuntu akore ubushakashatsi bw'urukingo, ni ubushakashatsi bwimbitse busaba ibintu byinshi mbere y'uko ikigo kibasha gukora urukingo. Hari ibikorwa remezo, hari za equipment, hari abakozi bafite inararibonye cyane muri bintu bya vaccin. Hari ndetse ko icyo kigo kigomba kuba pre-qualified na WHO. Ntabwo wakwicara ngo ukore urukingo cyangwa umuti ngo ujyane ku isoko ubona abakiriya udafite izo requirements, utarujije requirements za WHO. Nibaza ko muzi hari ibihugu byagerageje gukora imiti imwe ubu nta nubwo ikivugwa kubera ko nta procedure n'imwe bari bubahirije y'umuryango w'abibumbye wita ku buzima. Ni urugero yuko iyo utujuje ibyo bisabwa byose ubwo bushakashatsi bwawe nta n'icyo bwakugezaho kuko haba hari byinshi utujuje. Icyo dukora ubu ngubu dukorana n'ibigo bikomeye bikora ubushakashatsi ku nkingo ndetse no ku miti. Ubu tugiye gutangiza gupima imiti ivura coronavirus, tugakora ibyo twita clinical trials cyangwa se n'ubushakashatsi bwo kumenya niba umuti ushobora gukora. Tugiye kubitangira vuba aha ngaha, ndetse turifitanye partnership n'ibindi bigo bikora inkingo nka Johnson & Johnson. Twakoranye ndetse n'ubushakashatsi ku rukingo rwa Ebola twamaze no gutanga mu gihugu. Ubu turi muri evaluation y'abantu bari muri province ya West kuko twumvaga iriya ndwara ishobora kuzaturuka cyane cyane mu gihugu cy'abaturanyi. Barakingiwe, turashaka kureba umunsi hazaba icyorezo uburyo bazaba bari protected, ariko ubu dushobora gukora za mesures zo kureba niba bafite abasirikari bahagije mu mubiri ku buryo aramutse ahuye na virus ya Ebola ashobora kutagira forme severe cyangwa se kurwara amarembe abe yanapfa. Icyo kigo rero n'ubu tuzakorana ku bushakashatsi bwa COVID-19 kuko icyo kigo kiri mu bigo bike cyane bifite za candidate vaccins zigeze kuri stage itanga icyizere ko urukingo rushobora kuboneka mu mezi nka 6 ari imbere.
Ventilator ni igikoresho dukenera cyane cyane mu gihe umuntu afite forme severe ya COVID-19 kuko abantu bapfa burya basa n'abafite abantu bigize kurwara asthma muzi hari uko bigenda asa n'uwafunganye uburyo apfa nk'uri kunigwa abura umwuka kandi umwuka hari wo guhumeka ariko adashobora guhumeka. Ubwo rero yunganirwa na ventilator imufasha guhumeka mu gihe yarembye. Leta yaraziguze yaguze 60 ariko hari n'izindi 100 ziri muri procurement process bizagera hano mu mpera y'uku kwezi n'izindi 100 tugiye guhabwa n'umufatanye n'umuterankunga nazo zizagera hano mu gihugu mu mpera z'uku kwezi. Uburyo twaba dufite mu gihugu ventilator 260 mu by'ukuri kugeza ubu tumaze gukoresha gake cyane nka kabiri. Hari akanyinya twize kugira umurwayi wari urembye wari ufite ibiro byinshi gutya nyuma tumwitaho gutyo abandi nta numwe wigeze agira ikibazo nk'icyo ngicyo cyo kuremba. Abandi basanga bafite za form ziri minor cyangwa mild case za covid uburyo zirahari kuko ntawe uzi umuntu wese uko ashobora kuremba. Twebwe turi tayari kuba twamwitaho igihe afite iyo form severe. Turiteguye rwose ku buryo umuntu ujya hanze ugabaza igihugu agiyemo n'icyo gihugu bisaba. Hari igihugu gisaba yuko ugenda ufite test. Twebwe icyo dusaba kubaza mu gihugu nuko umuntu aba yasuzumwe mu masaha 72 mbere yuko afata urugendo ndetse akatwoherereza igisubizo cye. Hari website twatanze kugira ngo ajye acyohereza. Nagera hano mu gihugu dufite uko tumwakira guhereye ku kibuga y'urutse indege. Hari aho agomba gukandagira kugira ngo muri solution chlorée kugira ngo twice udukoko twa turi naho yaba yakandagiye hose yaba handuye. Akarinda agera mu kibuga cy'indege tukamwakira tugakora screening tukamusuzuma aho agomba gucumbika nibura amasaha 28. Hari hoteli 10 zatoranyijwe zirimo kategori zitandukanye umuntu akazahitamo yashoboye kwishyura. Nyuma yo kumusuzuma tukamuha ibisubizo bye ubundi agataha. N'abakozi bo mu ndege nabo ntidushaka ko bazajya basubira mu ngo zabo bagomba kuzagera aho bacumbikirwa kuko bazaba bafite izo movement nyinshi abakozi ba Rwandair ku buryo bakurikiranwa basuzumwa nibura buri gihe. Ikindi ni uko bazaba bambaye imyenda ibarinda kwandura. Aba hotesi nimujya mu ndege mukabona bambaye ukundi mutari mubimenyereye muzaba muzi ko ari uburyo bwo kwirinda ku buryo bakwandura. Hari za PPP cyangwa se personal protective equipment bazaba bambaye zituma batagira risk yo kwandura. Ikigega ni ikigega kije nk'ingoboka kitavanaho ubundi buryo busanzweho bw'amabanki n'ibigo by'imari mu gufasha abakora ibikorwa by'ubucuruzi. Kikaba kigamije kugoboka ibikorwa by'ubucuruzi byagizweho n'ingaruka ku buryo bw'umwihariko n'icyorezo cya coronavirus ariko ubundi byakoraga neza. Bishyuraga amabanki, bishyuraga imyenda yabo, bishyuraga imisoro ariko bakaza kugira ibibazo bijyanye n'icyorezo ndetse n'iriya minsi yashize badakora. Icya kabiri ntabwo ari ikigega gifasha gushora imari nshyashya, ni ikigega gifasha ibikorwa bisanzwe biriho kugira ngo ba nyirabyo babone amafaranga yo gukoresha no kugira ngo bongere babyutse imirimo yabo. Niyo mpamvu atari amafaranga n'igihe kirekire, ni amafaranga yunganira kugira ngo ibikorwa wacuruzaga, wari ufite uruganda ukeneye kugura ibikorwa nka raw material ushaka se kugira ibyo yishyura kugira ngo akora ibyo agomba gukora acuruze cyangwa se muri service mu bucuruzi, ni amafaranga yo gukoresha mu bucuruzi ntabwo ari amafaranga yo gushora bushyashya. Harimo rero ubufasha bw'urwego rwo mu bice nka bitatu. Icya mbere hari umwihariko w'amahoteli. Amahoteli turabizi neza ko yagizweho ingaruka kurusha ubundi bucuruzi bundi bitewe n'uko ibikorwa by'amahoteli
bishingira cyane ku bukerarugendo, kandi muzi ko ubukerarugendo bwahagaze neza ndetse bo nta nubwo ari mu gihe twagiraga icyorezo hano mu Rwanda, bwo bwatangiye kugerwaho n'ingaruka kuva icyorezo cyatangira no mu bindi bihugu. Urebye kuva mu ntangiriro z'umwaka amahoteli yatangiye kugirwaho n'ingaruka kugeza none aho icyorezo nyirizina kigeze no mu Rwanda. Ikindi amahoteli agira ishoramari riremereye, kandi niyo turebye nk'ubu ngubu kuva mu kwezi kwa gatanu, mu gihe ibindi bikorwa hafi ya byose byatangiye gukora, amahoteli yo na n'ubu ntarabona abakiriya ku buryo kugira ngo ubukerarugendo buzongere buzamuke bugere aho bwari buri mbere y'icyorezo bizafata umwanya. Niyo mpamvu muri iki kigega hari ubufasha bwihariye bw'aha amahoteli bujyanye no kugira ngo imyenda amahoteli afitiye amabanki yoroshywe ku buryo bubiri. Icya mbere, bongererwa igihe. Kongerera igihe rero, urebye nk'amahoteli afite imyenda hagati y'imyaka 8-10, ubu ngubu yariyongera kugera ku myaka 15. Ibyo bifite ingaruka kuri banki yatanze umwenda, kuko nayo yari itegereje kwinjiza amafaranga muri icyo gihe. Ubundi buryo amahoteli yafashijwe muri uko kuvugurura amasezerano y'umwenda kugira ngo igihe kiyongere, habaye no kuvuga ngo nubwo cyakwiyongera, inyungu bishyuraga zikiri ko zari zimeze n'ubundi baba bagifite umuzigo, cyane cyane ko ibikorwa byabo bigaragara nk'ibizatinda. Icyo gihe rero muri kigega hateganyijwe ko 35% by'umwenda wose wa hoteli hakoresha nyine amafaranga ahaga amabanki, inyungu zizamanuka zikajya kuri 5% bijyanye n'icyo gice cy'umwenda. Ibyo rero bituma cya gice gisigaye 35% kiri ku nyungu zisanzwe bari barumvikanye, ushyizeho na 5% kuri 55% y'umwenda wose, bituma ujanishije ubihuje mu buryo bw'impuzandengo, wa mwenda wose uramanuka ukagera nko kuri 12%. Igihe kiyongereye, inyungu zagabanutse, noneho bagahabwa n'imyaka kugera kuri 3 batishyura isonewe. Bivuge ngo hoteli ifite umwenda uremereye utyo, igihe kikiyongera, inyungu zikamanuka, kandi bagahabwa n'igihe cyo kutishyura, cyane cyane gihura n'ibi bihe batari mu gukora. Urumva n'ubufasha bufatika ku mahoteli. Ariko igihe bafunguye barimo bakora, nabo bafite uburenganzira ku bundi bufasha bwa kabiri ngiye kuvuga, buhuriyeho n'abacuruzi bandi bose. Ubufasha bwa kabiri rero ariko bufunguye ku zindi business zose ariko zujuje ibyangombwa navuze mbere, zakoraga neza, bigaragara ko ikibazo bagize gituruka kuri COVID, kandi n'uburemere bwacyo nabwo burapimwa. Igipimo kigenderwaho nuko ubwo bucuruzi amafaranga bacuruzaga yagabanutse kugera nibura kuri 50% ugereranyije uko bacuruza nyuma ya COVID na mbere ya COVID. Niba bwaramanutse kugera kuri 50%, biragaragara ko bagizwe n'ingaruka ziremereye cyane. Ubwo icyo gihe bashobora gufashwa muri iki kigega. Ubwo buryo rero nabwo uko buteganijwe, aya mafaranga kubuje ibyangombwa bazajya bayabonera ku nyungu y'8%. Inyungu y'8% muri iki gihe urebye ni hafi cya kabiri cy'inyungu dusanga tuzi ku isoko. Nanone n'ubufasha bufatika. Ubufasha bwa gatatu bareba by'umwihariko biriya bikorwa bito cyane, ubucuruzi buto n'ubuciriritse, ndetse na bwa bundi buri hasi cyane bwa micro businesses. Bariya bafite ubufasha bubiri. Hari ubufasha bwo kubona amafaranga yo gukoresha kimwe n'abandi,
ariko bafite n'ubundi bufasha bw'ingwate binyuze muri BDF, bakaba babona amafaranga muri za microfinance, za SACCO n'ahandi, nabo bakabona kuri intere ntoya z'8%, ubundi bigo biciriritse intere ziba ziri hejuru cyane, nabo bazabona ku 8, nabo bahabwa igihe cyo kuba batishyura kigufi, ko nta mafaranga y'igihe cyo gucuruza, ntabwo ari amafaranga y'ishoramari rirerire, ariko noneho hakiyongeraho n'ingwate. Nubwo twafunguye ikigega ku itariki 8 z'ukwa gatandatu, hari akazi ko amabanki n'ibigo by'imari kwitegura, bamaze kubona amabwiriza ya banki nkuru y'igihugu uko ibyo bashingiraho uko bakora, bagatangira kwakira amadosiye, bakayasuzuma koko yujuje ibyangombwa, kuko risike ni za banki. Buri dosiye bagomba kuyisuzuma bakayemeza. Iyo dosiye bazemeje, ni ukuvuga amabanki y'ubucuruzi cyangwa se ari amato, izemejwe bagomba kuzishyikiza banki nkuru y'igihugu, kuko niyo icunga aya mafaranga, nayo ikongera ikareba koko byuzuye, ko abagiye kubona amafaranga bayakwiriye, kuko BNR niyo iyaguriza amabanki nayo akayaguriza abacuruzi. Bifata umwanya rero, aho tugeze uyu munsi, amadosiye yihuse cyane n'ay'amahoteli, kugira ngo bijyanye n'uko baba bayikurusha abandi. Amadosiye y'amahoteli yamaze gusuzumwa ku mabanki yabo, ararangira agera no kuri uwageze ku rwego rwa BNR, ariyo arwo rwego rwa nyuma kugira ngo yemezwe. Ikindi amakuru agaragaza ko ya mafaranga yagenwe miliyari 50 hafi ya yose agiye gukoreshwa ukurikije amadosiye amaze kwakirwa kandi yasuzumwa. Akaba ari ikintu cyo tubona ku mahoteli. Abacuruzi bari abaka amafaranga yo gucuruza ya working capital, iyo aracyari ku rwego rw'amabanki y'ubucuruzi yakona nabo, nayo aracyasuzumwa kugira ngo nabo bahabwe ubufasha. Muri rusange hakozwe ibishoboka byose no mu kuganira n'abatanga serivisi kugira ngo ibiciro bimanuke, kandi ahenshi bagiye bayimanura, ariko ntibyavaho. Icyo navuga kuko nko kuri iyi transaction yo kuvana amafaranga kuri bank kuri konti yawe, ukoresha ikoranabuhanga, kaza kuri telefone yawe, none ukatangira kuyakoresha wenda ukoresheje mobile money, nubwo nta muntu urimo hagati, ariko iyi system ituma ibyo bishoboka. Amabanki aba yarayitanzeho amafaranga, usanga amabanki yose arimo gukora investment muri izi technologies, ku buryo iyo bamaze kugera kuri solution ituma bashobora gukora ibintu online batagombye ko umukiriya atagombye kugenda ngo atonde umuntu kuri banki. Iyo iki gishoro bakoze ntago bagitangira ubuntu, naho bagomba kugira icyo bagenda bakuraho kugira ngo bayagaruze. Nuvuga ngo nubwo nta muntu urimo hagati y'abo bantu babiri, ari ngiye umukiriya na banki, nabyikoreye ndi iwanjye nkakorera telefone nkavana kuri konti nkakoresha ikindi, ariko iyo system ubwayo nayo ifite ikiguzi. Naho rero naho bishingiye. Gusa ikiguzi urebye ni ikiguzi gito cyane, nk'ufasha amafaranga kuri konti yawe ukazana kuri telefone yawe, warangiza ukayohereza nk'umuntu, ukishyura amafaranga nka 300. Mu by'ukuri urebye icyo wari gutanga, iyo bisaba ko ubanza kujya kuri banki, ukava iwawe ugatega imodoka cyangwa iyo ufite yawe ukayitwara, ukishyura amavuta, ukajyayo ugatonda n'umurongo kuri gishe, hanyuma ukavana amafaranga, ukongera ukagaruka ukajya kuyashyira no kuri telefone ngo ubone kuyikoresha mobile money, nabyo icyo kiguzi kirahenze cyane. Mu by'ukuri ibishoboka byose kugira ngo ubu buryo bwo gukoresha ikoranabuhanga buhinduke, aho bishoboka ko byaba ubuntu bishoboke, birakorwa. Ariko nanone iyo ugereranyije iki n'icyo utanga kugira ngo ukore uvana amafaranga hamwe uyajyana ahandi, wishyura aha, ukora ibyo ushaka byose, ntaho ugiye ukoresha telefone yawe, usanga mu by'ukuri bihendutse ugereranyije n'ikindi cyose wakora udakoresha ubwo buryo.